umuntu arandika ati ariko se ubu na Rwema ajya agira ikibazo cy'amafaranga ntakigira cyane none kiri yataje wayirya Rwema ni umukire kuri uru rwego ati ubu DC koko ubu nayo yatinyuka kuvuga ko yagize ikibazo cy'amafaranga nuko ndibaze se wa mugani kushobora gusanga iri etaje nziza twabonye nziza kuriye ahubwo abona aribwo ufite ibibazo byinshi cyane cyakora ntakuri ni umukire reka nkubwire nawe ibyo byemera reka nkubwire aramutse babashyize ahantu haraho yanyura wowe utanyura inde uwo nguwo uri kwita uriya ko ari umukire nawe akabihakana sibyo haraho bagera umwe agatambuka undi ntatambuka yego rwose birashoboka rwose none se rwe njye wumva ntegiye kwibariza akabaza ubundi kubera iki ushingira ku cyohakana kuri umukire Wowe ushingira hehe icyo ngiye kukubwira njyewe cya mbere nshingiraho mbonye iri etaje yawe habona imodoka yawe ubwabyo bishobora kununga imyaka ijana kandi utazayimara oya nzayimara mu izina rya Yesu urumva rero ni ukuvuga ngo nigeze guha abantu forumire y'ubukire ndayisubiramo yego sibyo kandi urasanga njyewe ntarimo wahageze se Imibare ni somo rikomeye abanyabwenge n'imigi imibare irayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge mpamvu muzabona umuntu wari minisita hano minisita sibagira V8 se yego nuko urupapuro rugasohoka tukaheruka tubona izina ry'umuhondo ku rupapuro noneho nyuma yaho tugashakisha reka ta hamagakuruki bazana umuntu wari wibereyeho neza sibyo bakamushyira mu buzima bakamutoza kubaho ubuzima butarubwe ejo yahanantuka urumva ntari bushobore gusubira no muri bwa buzima bamusanzemo ubuzima bwa gistari bataramuzana ntari bushobore gusubira mu buzima bamusanzemo bataramuzana arajya munsi yaho nguko uko n'abastari baba bameze ariko ugasanga wa mugani Rwema agiye no kushaka n'umugati w'abana yitegeye moto ntabwo wabonye ko banzanye imihanda ngo nje kugura umugati ngo nteze moto naka esanse wenda rimwe na rimwe kabuze nyine byanashoboka nta muntu gutagira mu bibazo bibaho cyane ariko nyine kujya ukumve nk'abana ati niriya nzu yanjye n'imodoka nakenye byabagora pe byabagora kuko naho ubundi nzi ko inzu ntabwo ari yari kiriya kintu mureba inzu nicyo yiririyemo yego inzu nicyo yiririyemo ntabwo ufite nk'iriya ngo urye twikomereze rwe aho gusa ni ukuri ni byiza kandi rwe ujye ukomeza wicishe bugufi Murabimunye mpira rwose gasaro angeretse icyacyo kwicisha bugufi. Nyanya ni yuzura VIP dukurikizeho VIP ni yuzura dukurikizeho aha hakikije sibyo? Claude asigaye hasigaye Claude ajya berekaho mwicara nawe mu mukandira kanyenyeri. Bigere saa 8 ibyo bintu byarangiye. Igihugu cy'u Rwanda n'ibirenge byose byahageze. Nongeye kugirwa amahirwe rero yo kugera ibukuru muri presidence ya nyayitari yo ku mihanda nuko bati mutunganye inzira perezida w'imihanda na waraje ugeze muri presidence urumva ijambo bakurikije nabo none mutunganye inzira yes kuko umushyitsi nzanye agomba kujya ibukuru presidence iri yatuzi none niba naho banzi nka perezida w'imihanda sibyo nawe twa mu perezida nuko nyicara hariya bampaka cyayi mba ndimo kwinywera ariko mu izina ry'uko ndi perezida w'imihanda ako si faze ya mbere yo kubaka izina hakurikiraho rero kwangaja public engagement kugeza ubwo abantu ubu ni wowe ubimbwira ukambwira uti nukuri comment zimeze nabi bose barashaka perezida w'imihanda n'igihe ariko nyisura inyaho nka kakwereka kamwe kugira ngo nyine unkombe kuko byananiranye ko bidahagije Gasaro TV ubuze ku kintu cy'amafaranga unyibutsa
mu minsi yashize wakoze ikigano kiza cyane tubona etage hanyuma umuntu arandika ati ariko se ubona Rwema ajya agira ikibazo cy'amafaranga ntakigira cyane none kiriya etage wayirya murasetsa no kuri kwimana n'ukuri narayumweretse ndaseka ndavuga teko disi Rwema ni umukire kuri uru rwego ati ubu disi koko ubu nawe yatinyuka kuvuga ko yagize ikibazo cy'amafaranga nuko ndibaze se wa mugani kushobora gusanga iri etage nziza twabonye nziza kuriye ahubwo abona aribwo ufite ibibazo byinshi cyane byinshi rwose birashoboka none se reka nkwereke yego uko hari ikintu abantu batazi uko urushaho kugira ibintu byinshi mu butunzi niko depense zirushaho kwikura sibyo aho wakoreshaga umuriro w'ibihumbi bitanu ukaba 80 noneho amasabune yo gukoropa niba wakoreshaga imwe akaba 7 sibyo yego amazi yakoropa inzu ingana kuriya ntabwo ariyo yakoropa ibyumba 4 na salo cyangwa 3 ntago bishoboka imbwa zingana kuriya zigomba kurya we ureka nkubwire sibyo amafaranga ndayazi nzi ko akora sibyo ntabwo kugira amafaranga menshi bigaragaza na position cyangwa statut financier umuntu ahagazeho nzi neza abantu bahembwa 7 million ku kwezi babayeho nabi kandi nkamenya nabahembwa 900,000 ku kwezi na 500 babayeho neza kurusha wa wundi wa 7 million n'ijana n'ijana none se urumva ntabizi kujyara muri comment rero ukavuga ngo ngo tubonye umuntu w'umukire reka da uri kwibeshya cyakora hakuri n'umukire reka nkubwire ntawe igihe ubyemera reka nkubwire aramutse babashyize ahantu haraho yanyura wowe utanyura inde uwo nguwo uri kwita uriya ko ari umukire nawe akabihaka sibyo haraho bagera umwe agatambuka undi ntatambuka yego rwose birashoboka rwose none se rwe njye wumva ntegiye kwibariza akabaza ubundi kubera iki ushingira ku cyo akana kuri umukire wese ushingira hehe icyo ngiye kukubwira njyewe icya mbere nshingiraho mbonye iri etaje yawe habona imodoka yawe ubwabyo bishobora kununga imyaka ijana kandi utazayimara oya nzayimara mu izina rya Yesu urumva rero ni ukuvuga ngo guha abantu forumire y'ubukire ndayisubiramo yego sibyo kandi urasanga njyewe ntarimo reka nyishyiremo wumve sinjya mbyemera urabizi reka nyivuge wumve sibyo kandi imibare icyo nyikundira hari abadive baririmbye akaririmbo k'imibare ari isomo rikomeye abanyabwenge n'ibiga imibare uba nkubwiye ngo ukankirire mu banyabwenge biga imibare rwose sibyo imibare ntibeshya sibyo yego formule y'ubukire iravuga ngo ni umubare w'umugabane sibyo yego umugabane ubwo hari ikintu bashyira hejuru bita ikibara munsi bakashyira ikitwa ikita rusange hejuru ku kibara rero uhashyira cash mvuze ngo iki cash umubare wa cash ufite haba ari mu rugo haba bayicuranze yandi nziza cyane fata ntibaza batera copyright nyine shyiraho amasegonda 30 ntabwo bayatera jyana ahatangira havuga ngo imibare ni isomo rikomeye kano kamihute shariyo hadushakiraho imibare ni isomo rikomeye si wahageze se imibare ni isomo rikomeye abanyabwenge ni mwiga imibare noneho muri editing mushyiremo amasegonda 30 ngafite ubwenge ako kare akaba niko kanshanga ngafite ubwenge yakuye ikuzimu ntabwo nkumvise gashyiremo twumvire neza ndaza gushaka ukuntu ukuri barakavuga ibyo byose twese no ku mihanda turaza gushaka indirimbo
tuyumve twe gutakaza focus yego turi kuri formule y'ubukire kwikashi niwe kandi imibare ni somo rikomeye abanyabwenge nabo badukurikiye nibigira imibare sibyo yego formule igaragaza ko uri umukire ni yingiye ikibara hejuru tuhashyira cash ntabwo tuhashyira inzu ntabwo tuhashyira imodoka ntabwo tuhashyira murima nta rutoki nta shyamba sibyo tuhashyira iki cash cash guteranya nicyo bita cash equivalent cash equivalent iyi telefone ni cash equivalent ngiye hariya ku iposta nahita ntana amafaranga yego sibyo ibintu byose washobora kugurisha vuba vuba bikaba convertible mo cash ibyo babyita cash equivalent ni nako bimeze kuri ku mafaranga ari kuri compte bloqué muri banki mu gihe ari kuri compte kura yo ni cash nayo kuri mobile money nayo ni cash amafaranga yose wa ari ahantu wagira isaha yose ubishakiye ukayafata ayo ni cash ya yandi byagusaba manipulation kugurisha nibindi bitandukanye ukahinduramo cash nayo ni cash equivalent sibyo ibyo icyo giteranyo bijya kukibara tukagabanya rero hasi hasi ni total monthly expenses ibintu byose bikoreshwa mu rugo iwawe mu kwezi total yabyo gukuramo mvugira ngo gukuramo hejuru twateranyije hano hasi turakuramo passive income passive income nayo ni amafaranga aza mu buryo buhoraho yizanye nta kintu umuntu yakoze amafaranga bahora ni gake iwanyu sinabonye mugira inzu ikodeshwa se buriya ntiyizana hari ikintu mukora ngo aze sinababwiye ngo nzamubazanira ku mihanda ni uzabite aravuze ngo ndamubeshyeye nyine twaje kubona yuko akunda kubeshya murabizi ndagira ngo mu babyeyi banjye ari icyo ngamije none se iwabo w'umukobwa ni he iwabo w'umukobwa na iwabo w'umugabo we ni iwabo wahavuka muhurira mu nzira akakubwira ngo urajyahe uramubwira ngo urajyahe ati ngiye iwacu uti nukugire urugendo rwiza ugereye amahoro nuko akagaruka yikoreye ati none se nshimye kuvuye iwanyu ubu kandi urajyahe ati nanone ngiye iwacu iwabo w'umugabo noneho aho atuye mu rugo ni iwabo kandi naho avuka ni iwabo none se ubwo nawe ndi kugusobanura cyangwa urashaka ko ku mihanda bumva detaye ya byose sibyo nashakaga gusobanura ko urugero rw'amafaranga aza yizanye ntacyo wakoze nese nuba warashoye rwe ku nzu warashoye inyigo passive income ituruka mu ishoramari wakoze sibyo nta kindi bigusaba gukora ngo uko kwezi ayo mafaranga aze nuba uri muri gereza amageragere araza nuba urwaye uri CHUK araza nuba watembereye mu rugendo wagiye kurya isi y'amafaranga araza niyo bita passive income ariko uru rugero rw'inzu y'ubukode byo nkubwiye yo yitwa residual income kugeza igihe ari kwitwa residual income kuko hari icyo wayatanzeho noneho nibigera igihe ya cya kindi watanze nacyo kikagugarukira asigaye araza kwitwa passive income kuko ya yandi washoye nayo noneho urayafite yaragarutse karumvikana ko karumvikana igisubizo bitanga rero uwo mugabane utanga igisubizo kivuga ngo ni umubare w'amezi namara ndiho nk'uko nsanzwe mbayeho nta kintu gikorwa na kimwe n'iki nsabwe gukora kandi nta faranga niri rimwe ryongeye kwinjira nkomeze kuradonda ntitunoga
uretse uretse twumve noneho muri comment igisubizo tubonye ni umubare w'amezi nshobora kubaho mbeshejweho n'ibyo mfite nta gishya kijemo benshi rero mubo mwitabakire umubaru wa mukeye noneho abo mwitabakene umubaru ukaba munini ugasanga uwo mwita umukene abonye wenda 15 ubwo ni umwaka n'amezi atatu uwo mwita umukire akabona 6 amezi 6 gusa yego niyo mpamvu uje ubona ukabona umuntu waruzi aba mu Kiyovu kandi ubwo ndi kubaha urugero rwose muzi rufatika umuntu yabaga mu Kiyovu mumuzi mumukunda ku mihanda yaraciye ibintu noneho umukaza ngo ariko kanaka ngo abaye ugasanga muri gushakisha mwese ntimumuheruka nyuma y'amezi 3 mukamusanga iyo mu bishokoro hirya ya Kinyinya kure kure cyane niyo mpamvu muzabona umuntu wari minister hano minister sibagira VAT se yego nuko rupapuro rugasohoka tukaheruka tubona izina ry'umuhondo ku rupapuro noneho nyuma yaho tugashakisha rekata hamagakuruke bazana umuntu wari wibereyeho neza sibyo bakamushyira mu buzima bakamutoza kubaho ubuzima butarubwe ejo yahanantuka urumva ntari bushobore gusubira no muri bwa buzima bamusanzemo ninga ubuzima bwa gistari bataramuzana ntari bushobore gusubira mu buzima bamusanzemo bataramuzana arajya munsi yaho nguko uko n'abastari baba bameze ibyamamare ugasanga baramama abantu bose babiruka inyuma ari rano h'ibihumbi 50 ariko buri kumwiruka inyuma kubera management management yimurekuye biba birebire noneho biba birebire ubu buzima kububaho utabuzi ukabona uri kubaho gusa ntacyo bimaze menya formire yabwo kubicyamamare byo ushora byinshi birenze mbese ushaka kwereka abantu kubaye mu buzima buri hejuru nyamara ari ukugira ijambo ry'ubwenge rivuga ngo mu bushakashatsi bwakozwe nuko abantu benshi bashaka kubaho kandi bakabikora nkaho kubishaka bidahagije bakanabikora bashaka kubaho ubuzima butari ubwabo bwo kwigaragaza bakoresheje yesu bwo kwigaragaza bakoresheje amafaranga y'abandi bantu bakayaguramo ibintu badakeneye kugira ngo bashimishe rubanda badakunda batari bunabarebe n'irihumye rubanda maze kishima so what after iyo reality y'ubuzima niko bimeze somo ryiza cyane gusa nzi ko nyine uwo mugisha ntabwo uzakuvaho bizagorana ahubwo ujye ubyishimira rwose nabo bizakugora kuba wabihakana hari ibintu biba wa mugani twe tureba ibigaragara ariko ugasanga wa mugani Rwema agiye no kushaka n'umugati w'abana yitegeye moto ntabwo wabonye ko banzanye imihanda ngo nze ngo nje kugura umugati ngo nteze moto nakayesanse wenda rimwe na rimwe kabuze nyine byanashoboka hamwe gutagira mu bibazo bibaho cyane ariko nyine kujya kumvenka abana ati niriya nzu yanjye n'imodoka nakenye byabagora pe byabagora kuko naho ubundi nzi ko inzu ntabwo ari yari kiriya kintu mureba inzu nicyo yiririyemo yego inzu nicyo yiririyemo ntabwo waba ufite nk'iriya ngo urye twikomereze rwe gusa ni ukuri ni byiza kandi rwe ujye ukomeza wicishe bugufi murabimwumvira rwose Gasaro angeretseho icyaha cyo kwicisha bugufi yarapfuye ariko ntabwo nzi wamwisha nyine nk'uko
uyu munsi watunza gatoki urande urambeshye ngo natunza gatoki bica bugufi uzimamvurwe uyu munsi ari ibintu byo tubwiye ko tutemera ngo ngiye ngo nimwanzana kuri zicano zanyu ngo mutamaye amafaranga ngo bishoboke cyarashobotse warandanye bireme urese mbanze mvuge ariko ugasanga rwema ibyo duha sibyo cyane cyane ibitekerezo wa mugani je hari nk'umuntu nigize kubwira ubushize uzi cyo bizatanga in future hari gihe ibi byose abantu bari gukerenza ku mihanda nyine ngo president w'imihanda hari gihe nzajya nandika aka message kuri group imwe ya WhatsApp gutya gusa ndabashaka muri arena ku mugoroba saa 11 kwinjira ni 170 mukanda kanyenyeri muri VIP nyanya ni yuzura VIP dukurikizeho VIP ni yuzura dukurikizeho aha hakikije sibyo Claude asigaye hasigaye Claude ajya berekaho mwicara nawe mu mukandira kanyenyeri bigere saa 8 ibyo bintu byarangiye kubera iki hari gihe hazatera inzara n'inyota yo kumva ibyo perezida w'imihanda avuga ariko barabyumva rwe no ubu babyumva kuko nta kintu babishoyemo n'ukugura yo mu bizi gusa uri kunyumva ibi bintu mvugira ha ku mihanda muri Amerika siko bimeze bajya kubyumva bishyuye amafaranga menshi my friend kandi ari byo nakubwiraga ubundi kuri phase ubundi habaho phase 3 hariho faze yo kubaka izina urumva ejo bundi mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi uzi yuko igihugu cyakiriye abashyitsi benshi cyane abaperezida amaso yose yari yahanze igihugu cy'u Rwanda n'ibirenge byose byahageze nongeye kugirwa amahirwe rero yo kugera ibukuru muri presidence ya nyayitari yo ku mihanda nuko bati mutunganye inzira perezida w'imihanda na waraje ugeze muri presidence urumva ijambo bakurikije nabo none mutunganye inzira yes kuko umushyitsi nzanye agomba kujya ibukuru presidence iri yatuzi none niba naho banze nka perezida w'imihanda kurikira niba nabo banze usanga barakuzi oya ngo nimutunganye inzira munamufashe mu muho ubufasha bwose akeneye mu gihe abashyitsi atwaye bagiye kubonana na nyakuba sibyo naho twa mu perezida nuko nyicara hariya bampa akacyayimba ndimo kwinywera ariko mu izina ry'uko ndi perezida w'imihanda yes abo twajyanye bose bari mu haraga stade twicaraho kabayo hari ahantu abashoferi bicara bose bari bicaye aho ngaho yo ariko kubera uri perezida uwakizwa n'icyo ndi kukubwira habanza phase 3 faze ya mbere niyo kubaka izina iri zina rero rimaze gukomera bizagera igihe rero nta muntu hari icano urabona njyaho bakavuga ngo banza ngo wibwira abatureba oya uranze niba utanze biraza uraza gukora ubushakashatsi nyuma bahita bama mikoro hahita mvuga yego sibyo ugomba kubaka izina rero kugeza igihe kuvuga izina ryawe rimwe gusa abantu bose bari imbere audience ihita ibikuzi nta kindi kintu keneye kumenya eh urasuka none mu president bakureba wa ako si phase ya mbere yo kubaka izina hakurikiraho rero kwangaja public engagement kugeza ubwo abantu ubuni wowe ubimbwira ukambwira uti n'ukuri comment zimeze nabi bose barashaka perezida w'u Rwanda n'igihe ariko nyisuri nyaho nka kakwereka kamu kugira ngo nyine unkombe kuko byananiranye ko bidahagije no bidahagije ngo ukompinga engagement ku buryo abantu bumva ibi bintu biri gusirikira hirya no hino nta wundi muntu bashaka ko agira icyo bivugaho kereka perezida w'imihanda yego sibyo n'ujyubana na comment Iyo ni phase ya kabiri abantu bakakwimva. Iya gatatu rero niyo gukora business. Abantu barakuzi, abantu bakwiyumvamo cya gatatu ni business.
igiciri cyari cyo cyose washiraho nari nkubwiye rero ngo nzajya ngira ntya mu gitondo ntimwaramutse gutyo gusa ku mihanda bikomereze mwaramutse uyu munsi saa 11 duhurire muri arena mbabwire gusa VIP muri ishyura ya akanyenyeri gutya gutya VIP naya aha hakikije naya ahasigaye hose ba Claude bari bwishyuze nabo mu bakandira akanyenyeri urumva nkashyiraho umuntu mukandira akanyenyeri ntari burana namubaze ngo haja ngaha kandi iyo myanya ikuzura burundu nabishyuye bakaguma hanze ako ndumva nishimye frema nimba hari yabakozi ndanezerewe n'ukuri kw'Imana urikumva icyo kintu rwose n'ukuri iyo ngeze ahantu hari yabakavuga ngo president w'imihanda araje nawe tubwize ukuri wumvishe meze iterwe icyo gihe oya babandi bajya muri comment bagatukana niyo watuka ikimeze gute hantu ubwo nakumva ko wantutse nibyo naye ngeze ajya kuvuga ngo byari bisanzwe mushize twakubwiye ku rukiko ngo hari abantu benshi cyane bakubonaga ngo babandi bose ngo nacyo biba bimbwe namenyereye muri president namvishe ari bisanzwe ibyo bintu bikubaho umva ukuntu biba bimeze ejo nibwo nari ndimo mbiganira n'umugabo uriya mugabo waririmbye indirimbo yo kwamamaza mu matora ngo ndandambara ya ndandambara pizo yamuhaye ikiganiro yi ari busobanura ukuntu nyine kubonana na president ari ibintu byo kurirego revoye hejo kubona umuntu wundi rero utari president cyangwa mu rwego rwe aza kugutesha gaciro wari wabona umubu uhagaze ku mugongo w'imvubu buriya si imvubu yavuga ngo ngwagiye umubu wapi birasa rero you don't care nukuvu umuntu wagushyira wakwandamize ninga bikemera ni umuntu uri mu rwego hariya hejuru nanone kwakunda ujye wabwira ngo I don't care nuko nyine nibyo ngibyo ndashaka kukubwira iki rero ntabwo ku mihanda ahangaha yero mba mpari nubwo wabubona ari umuntu uciriritse uraho ngaho uri kuvuga ibintu utarimo kumva hari igihe kizajya igihe ni umunyembaraga ukomeye wishyuza buri muntu wese yaba ukomeye n'uworoheje kandi akishyura hari igihe kizategeka ko abantu banyumva noneho ariko watangiye kuva kera ibivuga ariko amaherezo ndabona bazumva bari kugenda bumva kuko nibarazaga tugakorana ikiganiro comment ijana ugasanga 60-70 uyu munsi ukaba ukora ikiganiro comment ijana hakavamo comment ebyiri eshatu zitabyumva kimwe nawe nihe batazumva bazumva igihe kigenda kibisobanura cyonyine sibyo yego uyu munsi nta n'ikintu cyabaye mu gihugu agafuka k'umuceri kaguraga 38,000 w'umutanzania kari kuri 55 buri muntu wese arashaka kumva icyabaye ariko nge ndakize none se n'igifu kirakubwira ngo twabimenye igifu cyawe n'icy'abana mu rugo biri buvuga ngo twabimenye ko umuceri wahenze reka tugusonere tutagira inzara oya ntabwo bishoboka kigomba guhabwa cyanze bikunze sibyo yego era abantu bose banze kunyumva guhera cyagiye ubu gihe kirageze niki ngo batangire bumve iyo rero igihe kigeze ngo batangire bumve ni utangira gusohora fakture ya bajonye nabyumvishe Gasaro TV